Nyiricyubahiro Musenyeri Vincent Harurimana umushumba wa Diyoseze ya Ruhengeri arashimira ishuri rya Inesi Ruhengeri rimaze ritanga uburezi ariko kandi ubwo ryizizaga umunsi mukuru wa Mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri iri shuri ryaragijwe hanatangizwa umwaka w'amashuri wa 2024-2025 akomeza avuga ko iri shuri ritanga uburezi ndetse n'amasomo ariko kandi ritibagiwe na roho kandi ntawe rihutaje mu myemerere ibindi kuri iyi nkuru na Hirwa Tuzayisenga Ferbie. Ni kuri iki cyumweru tariki ya 27 Ukwakira mwaka w'2024 mu ishuri rikuru rya Inesi Ruhengeri riherereye muri Diyoseze ya Ruhengeri ubwo imbaga y'abakristo abarezi n'abayobozi ndetse n'abafatanyabikorwa biri shuri bari bateranirwa hagati muri iri shuri bahimbaza umunsi mukuru wa Mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri ndetse hanatangizwa umwaka w'amashuri 2024-2025. Mu butumwa yatanze umuyobozi w'ikirenga w'iri shuri ariwe Nyiricyubahiro Musenyeri Vise Ntiharurimana yavuze uburyo iri shuri ritanga umusanzu mukuba ku muntu wuzuye mu mico no mu myifatire umuntu ugirira akamaro societe dore uko abivuga. Inesi Ruhengeri ifite gahunda yo gutanga ubwenge n'ubushobozi ariko n'uburere bunoze kandi ikarera umuntu wuzuye ni ukuvuga bijyanye n'ubushobozi n'ubwenge ariko umutima noneho bijyanye no kubafasha mu bana wabo n'Imana kandi byose bigenda byuzuzanya ni ukuvuga ngo iyo umuntu azirikanye ko yaremwe n'Imana none Imana ikabifiteho umugambi nuko Imana yamuhaye azibyaza umusaruro ubwo rero ni ukuvuga ngo iyo tubaho ubwenge ubushobozi kugira ngo azigirire akamaro bakagira n'igihugu bijyana buri gihe no kubarera ku buryo abo umuntu wuzuye ufite indangagaciro za kimuntu indangagaciro za gikristo bituma indangagaciro za kinyarwanda bituma ibyo yize bigira n'umusaruro utanga kandi ibyo akora kumva ari umuhamagaro ujyanye ni kubyaza umusaruro ingabire Imana yabaye muhaye ubwo rero byose turabihuza kandi bikaba byiza. Abiga muri ishuri nabo bahamya neza ko nabo bibagirira akamaro kwiga kandi bagafashwa no kwegera Imana. Marie Louise Ingabire ni umunyeshuri muri iri shuri rikuru arahamya ko uramutse wiga utegera Imana byaba nka ya mvugo igira iti science sa conscience n'est que ruine de l'âme. Ishuri rya Inesi Ruhengeri ridufasha no kwitagatifuza ku bya roho nkuko ridufasha no mu mashuri mu masomo asanzwe muri zo science ariko hari umugani uvuga ngo science sans conscience ubwo nibindi muze kubyuzuza ariko no kugira ngo izo science roho ibyo kudufasha kuri roho mutagatifu rizemo na conscience izo sciences zacu zizemo na conscience. Nyiricyubahiro Musenyeri agaruka ku mpamvu iri shuri ryaragijwe mu mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri kandi agashishikariza abanyeshuri kurushaho kumwisunga bagera ikirenge buke. Uyu munsi rero wabaye mwiza cyane guhimbaza umunsi mukuru wa mutagatifu Yohani Paulo wa kabiri waragijwe iyi kaminuza tuzi neza ko yari umuhanga akaba umuntu urangwa n'ukwemera wabihuje byose n'ubwitange muri kiliziya akaba umutagatifu. Ubu rero hari byinshi bakwigira kuri Mutagatifu Yohani Paulo wa kabiri twifuza rero ko kugira umutagatifu Yohani Paulo wa kabiri nk'umurinzi byaba hano umwanya wo kugira ngo bigane bafate umurage yasigiye isi muri rusange bawugira iwabo. Ishuri rya Inesi Ruhengeri ryafunguye imiryango mu mwaka w'2023 kuri ubu rifite abanyeshuri bagera ku 5000 birenga habarimo n'abanyamahanga baturutse muri Afurika ndetse no muri Aziya. Kuri ubu ngo rero muri iri shuri habarizwamo imiryango y'abasenga ndetse n'amakoraniro atandukanye kandi bose bagira igihe bagenerwa cyo gusenga. Feri HT Page TV muri Inesi Ruhengeri. Arakoze cyane Hirwa Tuzayisenga.